Aureli, ni izina rihabwa umwana w'umukobwa rikaba rikomoka mu rurimi rw'Ikilatini aho risobanura zahabu cyangwa se ikintu gishashagirana nka zahabu. Iyo ari umuhungu bamwita Aurelius. Izina Aureli ryatangiye gukoreshwa cyane mu Bufaransa mu mwaka 1983. Icyo gihe umwana w'umukobwa wavukaga bamwitaga Aureli bitewe n'uko iri zina aribwo ryari rikigera muri iki gihugu cy'Ubufaransa. Nkuko tubikesha urubuga Baby Names, mubizera mu mibare y'amahirwe bavuga ko umubare 8 ari wo w'amahirwe kuri ba Aureli. Mu bemera ibijyanye n'abatagatifu, mutagatifu Aurelia ahimbazwa ku itariki 15 Ukwakira. Burya ngo hari imwe mu mico ndetse n'imiterere ikunze kuranga abitwa iri zina. Aureli ukunze gusanga akunda abantu cyane, akunda umurimo ndetse ntarangwa n'ubunebwe. Akunze kuba agira umutima ufashanya, ari umuhanga mu ishuri ndetse arangwa no kugira ikinyabupfura aho ari hose. Aureli kandi akunze kuba ari umuntu uhanga udushya, agira amatsiko kandi akunze gukunda ibyo akora. Aureli akunze kuba agira umutima ushaka ndetse ukunze gusanga mu buzima bwe yibanda cyane ku gukora ibijyanye n'ishoramari mu bucuruzi. Bamwe mu byamamare biswe iri zina harimo Aureli Claudei, umunyamideli wabigize umwuga ukomoka mu Bufaransa. Aureli Chéran nawe ni umwanditsi w'ibitabo ukomoka muri Amerika. Mu kubakusanyiriza byinshi ku izina Aureli twifashije imbuga zitandukanye zirimo Baby Names ndetse na Nameberry.